Twongeye kubasuhuza, bakunzi b'urubuga rwacu, urubuga Rwanda on Heart. Kuri uyu munsi icyanga cy'imyandiko cyangwa se icyanga cy'imigani tugikomereje ku mwandiko "Nyamusabana uruhato na Nyamusabwa ntatange". Ese aba bagabo icyo bahuriyeho ni iki? Nimukurikire mwiyumvire. Nyamusabana uruhato yagiye kwa Nyamusabwa ntatange, asanga babaga inka. Arahindukira abwira umugore we ati: "Sya amasaka, ngiye gusaba inyama kwa Nyamusabwa ntatange." Umugore we aramuseka cyane ati: "Nta muntu nari numva yagize icyaha, none ngo ugiye kumusaba inyama? Niyo kiba ikindi kitari inyama, ntuzanabihingutse, uwo muntu ni gito bibi." Nyamusabana uruhato abwira umugore we ati: "Anzika usye, uvuge umutsima, wicecekere." Umugore arasya, umugabo aragenda, asanga Nyamusabwa ntatange aracyabaga. Amusaba inyama, undi arazimwima, acaho arataha. Umugore ati: "Sinakubwiye?" Nyamusabana uruhato ahengera kwa Nyamusabwa ntatange basinziriye, ahubuza ukuguru kw'inka arakujyana. Asubirayo azana ukundi kuguru. Umugore abibonye ati: "Ibi bintu aho ntibyaba ari ibyibano?" Umugabo ati: "Ni inyama nsabye bampaye." Umugabo asubirayo azana amaraso y'inka bishe. Nyamusabana uruhato yisiga amaraso, aragenda yirambika iruhande rwa Nyamusabwa ntatange. Akangutse arataka, ajya kwatsa mu ziko. Ahamagara umugore we ati: "Kanguka, dore bishe umuntu, none dore bamudutwerereye." Ajya kubwira umuhungu we, araza baramuhambira, bagira ngo ni intumbi. Baragenda bamujugunya mu gihuru, barigarukira. Nyamusabana uruhato abonye abamujugunye mu gihuru bagiye, arabyuka, aragenda no ku mugezi yiyuhagira amaraso yari ku mubiri we, arataha. Ageze imuhira, umugore amutekera inyama, bararya, bararyama. Bukeye ahajya ku gasusuruko, ajya kwa Nyamusabwa ntatange ati: "Mwiriweho? N'umuntu w'abandi mwishe mukamuhamba?" Baramwinginga ngo aceceke, bamuha n'inyama zasigaye, arataha. Bukeye aragaruka ati: "Muraho abo kwa Nyamusabwa ntatange? N'umuntu mwishe?" Bati: "Nyabuna ceceka." Bamuha intama, arataha. Amara kabiri yongera kugaruka, noneho bamuha inka zose bari batunze. Nyamusabwa ntatange abwira umugore we ati: "Ibyiza ni ukwimuka." Bari barebye basanga nta kizabatunga, inka zarabashizeho kandi abana babo bagiye kwicwa n'inzara. Birabayobera, barahaguruka baragenda. Nyamusabana uruhato agaruka kwa Nyamusabwa ntatange. Ahageze ashaka abantu araheba, araza atura muri urwo rugo. Mwakoze kudukurikira kuri icyo cyanga cy'uwo mwandiko. Ni umwandiko wakuwe mu gitabo cyo bigiragamo mu mwaka wa 8. Ni umwandiko wanditswe na Bigirumwami. Mukande subscribe, share, comment, like, mukomeze mwibonere indi myandiko. Ruzamenya gusoma u Rwanda, ruzafata ikaramu u Rwanda. Burya ubwenge burarahurwa. Kandi subscribe kuri channel yacu Rwanda on Heart, wisomere imyandiko yose yo mu bitabo byakunzwe: igitabo cyo mu mwaka wa 3 w'amashuri abanza, igitabo cyo mu mwaka wa 4, igitabo cyo mu mwaka wa 5 ndetse n'igitabo cyo mu mwaka wa 6. Ni ibitabo akenshi utasanga ahandi hose, ndetse ni n'imigani ndetse n'imyandiko inogeye amaso. Kangura ubwonko bw'umwana wisomera iyi myandiko yakanyujijeho, ndetse aho ireme ry'uburezi ryari rishingiye. Ni kuri channel Rwanda on Heart. Kanda subscribe. Ukande like, ukande share. Ubufatanye burambye buteza imbere, tuzabushyigikira pe.